bakunzi bacu bakunzi bahembura TV reka twongere tubasuhuze njye ubasuhuza nk'ibisanzwe ndi Germain cyangwa se Jeremy haguma kubaho reka tubwire abantu muherere mu majyaruguru y'u Rwanda mu majyepfo mu burasirazuba burengerazuba ndetse nano mujyi wa Kigali turi tubabwire ngo tubahaye ikaze hano kuri Hembura TV ni byishimo n'umunezero kuba turi kumwe namwe kuba mwafasha umwanya kugira ngo murebe Hembura TV ibiganiro tubagezaho reka tukwibutse gukanda subscribe ndetse no kukazogera kugira ngo ibiganiro byacu tubagezaho ujye ubu wa mbere guhita ubibona ako kanya ndetse feel free ufite uburenganzira kandi wumve ko nta kibazo kuba waduha igitekerezo cyawe ndetse ugakanda like cyangwa se ugasharinga kino kiganiro igihe ubona cyagufashije tudatinze rero wambaza ngo Germain uyu munsi tugiye kuganira kuki uyu munsi tugiye kuganira ku nsanganyamatsiko ivuga ngo the fire won't burn you umuriro ucamo ntabwo uzagutwika cyangwa se ntabwo uzashya nuca mu muriro ntuzashya turagendera ku ijambo ry'Imana riri muri Yesaya bice 43 umurongo wa mbere kugera ku wa gatatu ubusome wose haraho bavuga ngo nunyura mu mazi ntazagutembana n'umuriro ntabwo uzashya ijambo ry'Imana ravuga ngo ari kuwiteka kuri nyowe Yakobo kandi akakubumba w'Isiraheli aravuga ati witinya kuko nagucunguye naguhamagaye mu izina ryawe uruwanje tukagera rero kuri topic tugiye kuvuga uyu munsi ngo nunyura mu mazi ntazagutembana nuca no mu muriro ntabwo uzashya umuriro ni bibazo ushobora guca mu bibazo cyangwa se mu bigeragezo by'ubuzima ariko ijambo ry'Imana ravuga ngo ntabyo bizagutwara reka twifashishe ingero zimwe na zimwe abo twita mu cyongereza fire masters duhereye kubakura mbere bacu muri bibiliya duhereye kuri Yobu hari bigerageza yagiye acamo by'ubuzima kandi byo ngibyo yabashije kubicamo neza Meshake Saduraka na Bedenego n'abandi abo ngabo mu itanura ry'umuriro ntabwo umuriro wabatwitse ariko hari principles hari amahame bagiye bagenderaho kugira ngo umuriro utabasha kubatwika kugira ngo twumve iyi topic yacu cyangwa se insanganyamatsiko turi kumwe na Pastor Emmanuel Tuyisenge numwe mu bamaze igihe bigije ijambo ry'Imana numukozi w'Imana guturuka mu itorero rya Serepari ndetse yize muri kaminuza yo muri Amerika ntibuka izina raza kuyitubwira ibijyanye na teolojiya afite lisanse cyangwa se bachelor's degree muri teolojiya turaje rero mu kanya gato twinjire mu nsanganyamatsiko turebere hamwe amahame ushobora kugenderaho kugira ngo umuriro utagutwika turaza kwifashisha igitabo cyitwa ngo the fire won't burn you cy'umukozi w'Imana witwa Samuel Bakutana aho yanditse 12 survival principles from ancient fire masters eshatu muri zo turi buvuge kuri eshatu muzo yanditse ari nazo umukozi w'Imana Emmanuel Tuyisenge turi buganireho don't run away irya kabiri believe the divine irya gatatu choose a fire mate ayo mahama atatu niyo turi bukomeze tuganiraho na Pastor Emmanuel Tuyisenge reka nkubwire ngo ntucikwe naho mukanya Pastor Emmanuel Tuyisenge tuguhaye ikaze urakoze cyane nkuko narimaze kwivuga twagutumiye kugira ngo tuganire kuri iyo nsanganyamatsiko ariko mbere yuko twinjira muri iyo nsanganyamatsiko nshobora kukuvuga ariko nshobora kugira ibyo ntavuga neza so turagira ngo ibwire abantu badukurikiye neza ya ibyo nakwivugaho si byinshi ndi Emmanuel Tuyisenge ndi umupastori w'itorero rya Serpar hanyuma nkaba n'umugabo wubatse ya imirimo yivuga butumwa niyo nkora mu birebana n'umuhamagaro w'Imana hanyuma turagira ngo tubwire uyu murimo wivuga butumwa umazemo igihe kingana iki Pastor Emmanuel umurimo wivuga butumwa navuga ko uhereye igihe nakirijwe na nifite imyaka 16 wenda nkanyuma y'imyaka 4 ho gato nibwo natangiye kumva ishyaka ryo kuvuga ubutumwa muri nge numva uwo muhamagaro uza muri nge ngereranije navuga nk'imyaka 10 cyangwa se 12 ariko kwinjira umuhamagaro nyirizina navuga ko biri nko mu myaka nk'icyenda uko maze imyaka 7 mpawe inshingano z'ubupastori maze imyaka 7 uhaye inshingano z'ubupastori hanyuma nagiye tubwire ubundi izi nshingano umuntu abanza kubyiga niba warabyize wabyigiye hehe
sinavuga ko buri muntu abanza kubyiga kubyigana yo n'indi ntambwe n'andi mahirwe umuntu abagize nagize amahirwe yo kwiga ibigendanye n'umurimo w'Imana ministry muri Vision International University ni university yo muri California narangirijemo icyiciro cya kabiri cya kaminuza. Good, ndumva risa bakunzi bacu rero nkomaze kubyumva turi kumwe n'umuntu ufite ibyo yatungura n'umuntu maze imyaka isaga 5 irenga 5 10 avuga ubutumwa bwiza. Pastor Emmanuel Tuyisenge, iyo umuntu avuze ngo cyangwa se ijambo ry'Imana rivuga ngo nunyura mu muriro ntuzashya, iyo umuntu abivuze wumva iki? Ya icyambere nuko ayo magambo Imana yabwiraga Abisiraheli mu bihe bitari biboroheye, bacaga mu bihe bigoye, bari bafite ubwami, reka nkoresha urundi kinyarwanda cy'ubu ngo na mami, ariko ubundi ni ubwami, hari amami ataraboroheye. Misiri na Babuloni bwari ubwami bukomeye kandi bwose buri bwami bwashakaga gutwara Isiraheli ngo buyomeke ku bwami bwabo. Misiri na Egypte tubona uyu munsi. Egypte uyu munsi. Ntabwo rero byari ibihe byoroshye muri icyo gihe, bari mu bihe bigoye. Noneho umuhanuzi Yesaya yabahanuriye ubwo buhanuzi abahumuriza, ababwira ngo nunyura mu mazi ntazagutembana, nuca no mu muriro ntabwo uzashya. Imana yakoresheje iyo mvugo igereranya ibibazo barimo, situation barimo, n'uwo muriro n'ayo mazi, ibaha isezerano ry'uburinzi. Muri ibyo byose bacagamo ibaha isezerano ry'uburinzi ko nta kintu bazaba. Rero uwo muriro n'ayo mazi dushobora kubigereranya n'ibibazo bikomeye bishobora guhura n'umuntu. Uriya ibibazo duhura nabyo biri mu nzego, hari igira ikibazo ariko gifite umuti wawo kanya, ariko hari n'ibindi bibazo biba birenze imitekerereze y'umuntu. Dufashe urugero rwacu muri iki gihe, ukareba nk'ukuntu icyorezo cya corona cyaje, ubukana cyazanye, ukuntu cyibasiye isi yose, kigahungabanya ibintu, ubukungu bukagwa hasi, abantu bagapfa, imiryango igahungabana. Urebe n'ukuntu umuntu agira ibyago agapfushuwe, n'abakagombye kuza kumufata mu mugongo nabo ntibashobore kuza. Tuvuge bari muri guma mu rugo, uri mu murenge uri muri guma mu rugo, abandi nabo bari muri guma mu rugo iwabo, niba ari umuvandimwe uriyo, niba ari inshuti iriyo ntiribuze. Urumva ni ibintu bikomeye cyane. Kandi corona ntabwo ari cyo kibazo cyonyine tugize, hariho n'ibindi bibazo na mbere yuko iyo koroniza, n'ubundi hari ibindi bibazo. Corona rero yaje yongera ibibazo mu bindi. Navuga ko iki cyanditswe ahubwo kigendanye n'ubuzima abantu barimo uyu munsi. Rero iri jambo ahubwo ni jambo rikwiriye, ni jambo rigendanye n'ubuzima turimo gucamo muri iyi minsi. Uko iyo urebye cyane biragoye kugira ngo ubone umuntu akubwire ko nta kibazo kimuhangayikishije afite muri iki gihe. Muri iki gihe biragoye, haba mu Rwanda, haba muri Amerika, ku isi yose muri rusange rwose. Hanyuma Pastor Emmanuel Tuyisenge, ndagira ngo kugira ngo tubashe kumva neza ino nsanganyamatsiko ngo the fire won't burn you, duhere ku bakurambere bacu muri Bibiliya, harimo amahame atatu ashobora kugufasha kugira ngo ubashe gukomera muri icyo muri mu bihe by'umuraba w'ubuzima. Irya mbere ravuze ngo believe the divine. Irya kabiri don't run away, choose a fire mate. Nayo ngira ngo tugarukeho Pastor Emmanuel Tuyisenge. Yego. Twahira kuenda kuri don't run away. Ariko kuko buri uku kwiruka bavuga ntabwo ari ukwirukansa amaguru, ni ukwiruka mu bitekerezo. Wenda mpereye kuri kiriya waruvuze cy'abantu bandi bagiye baca mu bintu bigoye. Navuga ko nta mukozi w'Imana n'umwe ubaho utaraciye mu bintu bigoye. Buri mukozi w'Imana wese wanditse muri Bibiliya wakoranye n'Imana, bagakorana urugendo, akagira inshingano ahabwa n'Imana agomba gukora, iyo ari yo yose, afite umuriro yaciyemo, afite ibibazo yaciyemo. Ikintu cya mbere gishobora gufasha umuntu guhagarara muri uyu muriro n'aya mazi ntamutembane n'umuriro ntumutwike, ni ukwihangana. Kwihangana ni ikintu gikomeye cyane, kandi ni nacyo abantu burya babura. Buriya washoboye kwihanganira ibyo unyuramo byose, ku iherezo uranesha. Uvuga ngo iherezo ryo kwihangana ni ukunesha. Biriya avuga ngo hahirwa uwihanganira ibimugerageza ngo namara kwemerwa ngo azambikwe ikamba ry'ubugingo. Bishatse kuvuga ngo
kwihangana niyo ntwaro yonyine ishobora kugufasha kunesha intambara yose ushobora guhura nayo. Noneho uko kwihangana nako ntiwaguhanga muri wowe. Ko kwihangana ni nubuntu ni nka byo ndi bitaho ni inema ikankoresha ikinyarwanda. Ni inema iva ku Mana. Ni inema iva ku Mana. None reka twifashije noneho urugero rwo muri Bibiliya, none turebe uwo muntu utarahunze wahagaze mu ntambara kandi akanesha. Dushatse ntitwajya kure twafata Mose. Uramutse usomye uko Mose yageze imbere ya Farawo ku munsi wa mbere, nuko Farawo yamwakiriye, nuko Abisiraheli ubwabo bamwakiriye. Okay, birashoboka ko hari abantu baba batazi Mose batazi na Farawo. Ndagira ngo ubatubwire bo muri makeye naho bahuriye kugira ngo abashe guhagarara no mu bitekerezo ntagira ubwoba bakihangana akakomera. Abisiraheli bagiye mu bunyage mu Misiri, ntibagiyeyo mu bunyage, bagiyeyo bahunze inzara. Ariko bibira vanga bukeye ngo hadutse undi mwami utarigeze kumenya Yosefu. Yosefu n'umwana wa Yakobo niwe wari wabafashije kujyayo. Noneho afata ubwoko b'Isiraheli abashyira mu bubata babimbata. Nyuma y'imyaka 400 uko niko isezerano ryari rimeze, Imana yatangiye urugendo rwo kugira ngo ibategurire umuntu ubabohora. Mose yavutse mu bana b'abahungu bicwaga muri icyo gihe kubw'itegeko ryari ryatanzwe na Farawo, ku mwana wese w'umuhungu uvutse agomba kwicwa. Kuko Farawo yangaga ko bashobora kuzagira amaboko bakagwira, noneho bakaba bashobora kwirema mu mutwe ushobora kurwanya Abanyamisiri bivumbagatanya ku bw'urubuga buretwa bakoreraga. Mose niko yajyanywe abajya kumuhisha ku ruzi rwa Nili. Ariko kubw'ubuntu bw'Imana umukobwa wa Farawo agiye kwiyuhagira, Bibiliya iravuga ngo aza kumubona ngo uruhinja rutwara rugira urwe, amurera nk'umwana we. Mose akurira kwa Farawo nk'umwana. Ariko Mose mu mabyiruka ye amaze kumenya amateka y'ubwoko bwabo, atangira gusa nk'aho abarengeye akajya basura. Bukeye aza kubona Abanyegiputa babiri, Abanyegiputa agirira nabi umuheburayi, afata wa Munyegiputa aramwica. Buke yaza kubona nanone Abaheburayo babiri barwana batongana, arazaje kubakiza. Umwe muri bo amucyurira wa Munyegiputa yishe. Mose abonye ko bishobora kumenyekana Abanyegiputa bari bakomeye icyo gihe, bari bafite ubudahangarwa kuko Egiputa Misiri ye cyari igihugu gisangaho gitegetse. Mose arahunga ajya mu butayu, ageze aza gushaka umukobwa wa Yetiro. None ubwo tukiraho nyemere nka kurogoya, niba yarahunze ubwo hirana we ariko umenye ko ahangaha yahunze adafite assignment. Nta nshingano yari afite. Ibyo yakoraga yabikoraga nk'ishyaka gusa, ariko nta nshingano yari afite. Kuko nyuma yahagereye kwa Yetiro akaza no gushaka umukobwa we, igihe cyarageze noneho Imana imuha umuhamagaro wo kujya kubohora ubwoko bwayo. Kuva uwo munsi ahawe umuhamagaro wo kubohora ubwoko bw'Imana, umuhamagaro ahawe n'Imana ntabwo yigeze ahunga. Kandi nibwo yahuye n'ibikomeye biruta ibyo yahuye nabyo mbere, ariko ntiyigeze ahunga kuko yari afite umuhamagaro. Ubwo rero navuga ko n'iri jambo naryo turi kuvugaho rireba buri muntu wese ufite isezerano ahawe n'Imana. Ko buri isezerano rigira ibice bibiri, kandi nabyo abantu benshi batamenya. Ari nayo mpamvu ubona bamwe bananirwa no kuritegereza. Isezerano rikubwira icyo ugomba gukora, rikakwereka n'umusaruro uzava muri kiriya. Ni henshi uzasoma aho Imana ivuga ngo nimugira umwete wo kumvira amategeko mbategeka, ibi bizagenda bityo. Nimunshakana umwete muzambona. Uvuga ngo hari icyo uri bukore, hanyuma haze kuvuka umusaruro wa cya kindi wakoze. Nimunyizera muzabona ubwiza bw'Imana. Nimwizera murabona ubwiza bw'Imana. Hari icyo ugomba gukora kugira ngo Imana nayo ikore kiriya. Kuko isezerano ry'Imana ni isezerano ry'abantu babiri, nta sezerano ry'umuntu umwe ribaho. Dushobora gusezerana tuti turaza guhurira hanaha tugiye gukora iki n'iki. Muri rya sezerano habamo ibyo ibikureba n'ibindeba, hari ibyo usabwa, hari n'ibyo nsabwa. No ku Mana nuko bimeze. Hari ibyo dusabwa, nsabwa kuyizera,
nayisabwa kubi yo kwizerwa kuri nje igakora bya bindi nayizeye. Mose rero asubiriye kwa Farao ntabwo yakiriwe neza. Urumva nk'umuntu uje kubohora Abisiraheli bakoreraga abanyamisiri, nibo babahingiraga, nibo babubakiraga, icyo gihe bubakaga za piramide. Hari imirimo myinshi cyane abanyamisiri batari bukore yakorwaga nabo bacakara. Kumva ko hari umuntu uje gutwara abo bacakara cyari igihombo gikomeye cyane ku banyamisiri ku buryo batari kucyakira. Ni nayo impamvu no kubarekura byagoranye. Byaterwaga n'inyungu nyinshi bari bo bafite. Tugira ngo twanzure kuri Mose kugira ngo abantu badukurikire babyumve neza. Mu nteruro nk'imwe cyangwa ebyiri watubwira uburyo ki yahagaze mu muriro. Don't run away from the fire. Harawe yageze igihe yarayoboye Abisiraheli nuko wari wambwiye uti sa nkudutangirira none ukajya muri kugira ngo tujyumve neza yego. Ariko nk'igihe yarayoboye Abisiraheli haraho Imana yamubwiye ubwayo ngo aba bantu baragoye, aba bantu bararuhije, ntabwo nanjye nkishoboye kubihanganira, reka ubwoko mburimbure kuko bwacumuye, hanyuma ndagukuramo urundi rubyaro ruzashobora gukora ubushake bwanjye, nzasohoze isezerano nababwiye ko nzabageza mu gihugu cy'isezerano. Ariko Mose aranga abwira Imana ngo niba uri bubarimbure usibe izina ryanjye mu gitabo wanditse. Nuko yari azi ko afite assignment yo kugeza Abisiraheli mu gihugu cy'isezerano. Navuga ngo nubwo bwose bivuye ku Mana sindi bubyemere, kuko iyo Mose yemera ko Imana irimbura abo bantu assignment yari kubinaniwe. Rero muri uyu muriro no muri aya mazi atemba birasaba ngo umuntu adacika intege, ariko kuki atari bucika intege ni igihe yibuka ko ari misiyo yahawe n'Imana. Ikintu n'Imana yakimpaye sindi bucika intege. Umubyeyi akavuga ngo aba bana mfite n'Imana yabampaye, mfite inshingano zo kubarera, sindi bucika intege, ndakomeza nihangane kugeza igihe abana banjye mbarera mbakuze bazagere ku mugambi Imana yabageneye. Yego, urakoze cyane kuduha urugero rwa Mose. Hanyuma ndagira ngo duhe urundi rugero ku muntu utarabashije kwihangana, duhere muri Bibiliya noneho akaraninga we. Principle ya mbere avuga ngo don't run away. Ni benshi. Tubonye Mose ko yahagaze nuko byagenze, wenda nubwo tutasoje story yose abantu bashobora kuzakomeza kuyisoma. None reka turebe urundi rugero ku muntu waraninza we wirukansa agahunga ibibazo ka haba mu bitekerezaga akava ku rugamba mu beserika tubivuge gutyo. Turebe n'ingaruka yahuye nazo. Ya uwa mbere navuga wahunze ndeka mvuga abantu babiri mu isezerano rya kera no mu isezerano rishya. Mu isezerano rya kera hari umuhungu wa Isaka bamwitaga Esau, niwe wari mukuru wa Yakobo. Rimwe yavuye guhiga asanga Yakobo atetse ibishyimbo, noneho asaba ibyo kurya murumuna we arabimwima. Ndamubwira ati uramutse umpaye ubutware bwawe naguha ibyo kurya byanjye. Ndamubwira ati ubundi ko nshonje inzara bigiye kunyica, ubundi ubwo butware bumari iki? Twara ubutware umpa ibyo kurya. Amuha ibyo kurya. Bibiliya iravuga ngo Esawu ntiyigeze amenya agaciro k'ubutware yari afite, arabukerensa arabutanga, ngo nubwo yifuje kubugarurarira ntabwo byamukundiye, abugurana ibyo kurya by'umunsi. Mu isezerano rishya hari umugabo bita Yuda. Yuda yagendanye na Yesu muri 12 bagendanaga ku manywa na nijoro, kandi yumvise amagambo yose Yesu yavuze n'icyerekezo cy'umurimo w'Imana yari afite. Ariko ku munota wa nyuma Yuda kwihangana byaramunaniye, akunda impiya, yari umuntu ukunda impiya. Erega kutihangana bigendana n'intege nke ziba ziri mu buzima bwawe. Yakundaga impiya kuko hari igihe umudamu umwe yigeze gusuka amavuta kuri Yesu, Yuda ngo arababara aravanga aya mavuta abagurishijwe tugafasha abakene, ariko ngo nta nubwo ari n'abakene yari afite impuhwe, ahubwo ubwe yakundaga impiya, yari afite intege nke zo gukunda amafaranga. Noneho n'icyo gihe Yesu yabwirizaga ku iherezo ry'umurimo we, Yuda ajya kugambana n'abatambyi bamuha amafaranga agurisha Yesu. Yesu arapfa. Yuda abonye ko akoze ikintu kibi cyane arimanika arapfa, bikwereke ko icyo yakoze ntabwo ari ikintu yari yateguye igihe kirekire, ahubwo kwihangana byaramunaniye, irari ry'impiya riba ryinshi agurisha shebuja.
urakoze cyane Pastor Emmanuel. Reka dukomeze noneho n'indi principle ya kabiri. Choose a fire mate. Mbere yuko tujya kuri iriya ya gatatu ivuga ngo believe the divine. Believe the divine turayizaho nyuma, reka tuhere kuri choose a fire mate. Ya, ntekereza ko buri muntu wese kuri iyi si ufite wenda mu Kinyarwanda wanasobanura abantu wenda babyumve. Ya, niho guhitamo nk'umuntu wigiraho. Ushobora kuba yarigeze kunyura mu bintu nk'ibyo ngibyiri kunyura. Urakoze cyane. Ni nka role model. Ni nka role model. Noneho reka tubivuge dutya. Nta kibazo na kimwe Germain ushobora guhura nacyo uyu munsi cyangwa icyo nge nahura nacyo ari wewe wa mbere uhuye nacyo. Ikibazo uhuye nacyo haba hari undi muntu wahuye nacyo. Ino kibazo buri abari abantu bagira bari cyabaka babivamo vuba reka mbyite ni. Hari nabiyambura ubuzima umuntu akurira etaje agasimbuka akikubita hasi agapfa. Burya nawe aba yananiwe guhagarara ngo ahangane n'uyu muriro n'aya mazi atemba. Ikibitera nta kindi nuko aba yibagiwe ko hari abandi bantu bashobora kuba bari guca muri ibyo bintu ari gucamo cyangwa se hari abandi babiciyemo kandi bagashobora kubisimonta bagashobora kubicamo bagatsinda bagapfumura bagatambu. Wagatekereza ko ari wa mbere uhuye nabyo. Nkunda Bibiliya. Muri Bibiliya hari ingero zose wakwifuza. Ari abatsinzwe barimo, ari abatsinze barimo, abahemutse barimo, abahemukiwe barimo. Niba uri imfubyi muri Bibiliya harimo inkuru z'imfubyi. Niba uri umupfakazi harimo abapfakazi. Niba uri umuyobozi harimo abayobozi. Niba uri umunyamafaranga harimo umunyamafaranga. Niba uri umukene harimo abakene. Bibiliya igaragaza ingero zose z'abantu n'ibyo bagiye bahura nabyo. Bivuze ngo imwe mu mpamvu ishobora gutuma umukristo, none reka tuvuge umukristo twavuze muri rusange, reka noneho tuvuge umukristo kuko turi kwerekera kuri ya divine ya aspect iri divine, kugira ngo umukristo ashobore gusohoza umuhamagaro we intego y'Imana ku buzima bwe, ni byiza ko agira umuntu yigiraho. Iyo usomye inkuru za navuga ngo kimwe mu bintu byankomeje mu mirimo yo kuvuga ubutumwa, nsoma kenshi inkuru za Pawulo. Kuko ibigeragezo byose wahurira nabyo muri uyu muhamagaro Pawulo yahuye nabyo. Uramutse usomye ubuzima bwa Yesu buriya butumwa bune, ibigeragezo byose wahura nabyo mu buzima bwawe bwa Gikristo Yesu yahuye nabyo. Wabona uko yabyitwayemo, wareba uko yabinesheje, ukareba n'iherezo. Buri impamvu abantu batishimira kunesha nuko baba batabona icyubahiro kiva muri uko kunesha kwabo. Uramutse umenye umusaruro insinzira ryoha. Insinzira ryoha. Tugarutse kuri rugamba rwo kubohora igihugu, iyo wumvise ukuntu babivuga nuko baririmba nuko biyereka ubona biryoshye cyane. Insinzira ryoha, yabyo mu buryo bw'umubiri, yabyo mu buryo bw'umwuka. Insinzira ryoha. Noneho iyo uvuze ngo reka ndebe uko Dawidi yarwanye intambara, Dawidi yahuye nayo. Dawidi yahuye n'ibibazo byo kwangwa, yahuye n'ibibazo byo kutemerwa, ariko afite ukuntu. Reka ndebe uko yabyitwayemo. Meshaki, Shadraka na Abedenego banze, reka dukoreshe wa muriro noneho turi kuvuga, uri kuvugwa muri iyi cyanditse. Bo noneho bababwiye kujugunywa mu muriro literally. Baravuga ati nimutaramye igishushanyo murajugunywa mu muriro literally. Nimutaramya umwami murajugunywa mu muriro literally. Ariko bavuga toya, Imana yacu ishobora kudukiza kandi nubwo itadukiza ntabwo twaramye igishushanyo. Bikwereka ko hari aho umukristo akwiye kugera, nubwo abona ko ageze ku munota wa nyuma ibintu bisa nkaho birangiye atagifite indi ntambwe y'ibyiringiro, reka akavuga ngo ya ndabizi neza ko naha ngaha Imana ishobora kuhandenza. Iyi niyo ntambwe iribuze kutujyana kuri cya kintu cya gatatu. Avuga noneho uyu munsi ushobora kuvuga uti Meshaki, Shadraka na Abedenego bari hanganye bakomeza guhamya baratsinda. Daniyeli yajugunywe mu rwobo rw'intare akomeza guhamya aratsinda. Yesu yarapfuye ajya mu mva arazuka. Nanjye nta kintu kimwe gishobora kumperana igihe cyose ibyiringiro byanjye bikomereye mu Mana. Washoboye kwitegereza ubuzima bwa bariya abantu ushobora gutsinda. Tuve muri bariya abantu banditse muri Bibiliya tuze no mu buzima bw'uyu munsi. Kimwe mu bintu nkunda cyane mu nzu y'Imana iyo ngiye mu rusengero
harimo ubuhamya bw'abantu ari amashimwe abantu batanga ni umuntu wabuze urubyaro arakomeza ari iringira Imana arasenga mu myaka 15-20 Imana imuha umwana Imana imuha umwana ni umuntu wakenye aburakazi arakomeza arasenga yiringira Imana amazi imyaka 10 ari umushomere Imana imuha akazi hari ingero nyinshi cyane wabona uteza amatwi kumva ubuhamya abantu batanga hari byinshi cyane wabigiraho kandi ugashobora gutsinda nabi intambara yo kunyuramo muri make rero hari ubwo kai na satani buriya bigira mu ruhari akubuza kwigira ku bandi hakaba nubwo uvuze uti nuko mutaze ibyo ndi gucamo buriya barabizi abo bantu uri kubwira ni muzi ibyo ndi gucamo ushobora gusanga baraciye mu birenze byawe ibice bibiri tubwira kwihangana kwa Yesu yihanganiye ibigeragezo byose yahuye na byanga kuri isi yirengagiza ko afite kamero k'Imana kwa kwanye n'Imana ngo yicisha bugufaraganduka ngo niyo cyatumye Imana imushyira hejuru cyane ngo imuhe izina risumba andi mazina yose kugira ngo amavi yose apfukame mu izina rye icyubahiro cyose Yesu afite uyu munsi nuko yihanganiye umusaraba ibyo rwose bakunzi bacu bakunzi bahembura TV ndumva tumaze gusobanukirwa i topic cyangwa si principle ya kabiri ni topic yacu kandi tukagenda tuyumva reka mutwemere dukomeze noneho na principle ya gatatu ari naho dusoreza Pastor Emmanuel principle ya gatatu ni believe the divine niki wayivugaho se wayisobanura abantu yo bigendanye no kwizera Imana no kwizera Imana ariko reka mbi humurongo muri ubu igihe cyose utibuka ko ibyo uri kunyuramo ibyo uri gucamo bifite aho bihuriye n'impamvu yawe yo kubaho Imana yaguhaye kugira ngo ubone imbaraga zo kunesha biragoye iyo witegereje ubuzima bw'abantu bose banesheje muri Bibiliya ari abo bose twahoze tuvuga n'aba Yosefu n'abandi muri kwa kunesha kwa muri ya ntambara yabo bashyiraga mu Imana akamenya ko hari inshingano Imana yamuhaye buriya rega ntabwo Imana ikorera mu nsengero gusa kuko hari imitekerereze y'abakristo kuko twigishije icyo bita church mindset ni inyigisho zitarenga urusengero aho tubona ko Imana ikorera mu rusengero ibintu byose biri mu rusengero ndetse twabona umuntu ari nko mu iduka ari gucuruza tukumva ko uyu muntu adakijijwe tukumva ko umuntu ukijijwe ari umuntu wirwa mu rusengero asenga ariko ntabwo ariko bimeze iyo ni church mindset rero turenze church mindset tukareba ubwami bw'Imana muri rusange icyo nshaka kuvuga muri make nuko intambara turwana dukwiye kumenya ko turwanana n'Imana tukayihamagara kugira ngo izidufashe muri izo ntambara zacu kuko kurwana wenyine biravuna iyo urwanye intambara wenyine uravuni ariko iyo urwananye n'Imana hari ijambo riri muri Yesaya rivuga ngo abasore b'imigenda ngo bazacogora baruhe ngo n'abasore bagwe rwose ngo ariko abategereza Uwiteka bazasubizwa mu imbaraga none uko kurwana intambara y'Imana ni kwa gutegereza Uwiteka ni kwa kwemera kugendera muri ya mahame y'Imana kavuga uti amahame y'Imana nuko ameze reka ndwane intambara y'Imana birumvikana n'umwuka w'Imana agenda kuyobora uko ugomba kurwana inzira ugomba kunyuramo iyo uri kurwana muri ubwo buryo ntabwo ugendera ku bitekerezo by'abantu ugendera ku bitekerezo by'Imana kuko Imana yigenda ikubwira ngo bigire gutya nuko urutya ntago uri ubishobora nyura hanga gira urutya umuntu wese wayobowe n'Imana arwana intambara nziza reka dusenge kandi tubashimire ko mwakurikiye iki kiganiro Imana ibagirire neza dufatanye dusenge Imana ishobora byose ndagushimiye kubwa mwene data Jeremy ndabizi ko muri iri jambo hari umuntu ushobora gusubizwamo imbaraga hari umuntu ushobora guhumurizwa hari uwari ucitse intege ushobora kongera guhumurizwa mwami turasenze kugira ngo buri muntu wese uzakurikirana iki kiganiro umusozi yaba hagazeho uwari wo wose icyo yaba akora cyose mana iki kiganiro kizahindura ubuzima bwe kandi cyuzubake ibihe bishya ibyiringiro bishya imbaraga nshya mu buzima bwe kugira ngo ashobore kunyura mu byari kunyuramo nge ntazi wowuzi kandi abinyuremo atsinde mu izina rya Yesu amen turabashimiye ko mwabanye natwe ikiganiro cyacu nakagaruka Imana iguhumugisha naho ubutaha bye.